Uyu munsi tugiye gukomereza hamwe n'inyigisho zacu za Ezekiyeli, kandi ubushize twize bike ku bijyanye n'ibizima bine Ezekiyeli rero yabonye mu iyerekwa rye Imana yamuhaye, kandi iki ni igice cy'ibizima bine. Umutwe rero ni ibiziga bine. Reka mpuze Ezekiyeli igice cya gatandatu n'ibiziga bine. Ezekiyeli igice cya mbere, umurongo wa 15 kugeza 21. Reka dusomere hamwe, ubundi nzasoma umurongo wa 15, urashobora gusoma umurongo wa 16 n'ibindi, ugenda usimburana. Nuko nitegereje ibyo bizima, mbona uruziga rumwe ruri ku isi iruhande rw'ibyo bizima, imbere yo mu maso habyo uko ari bine, inziga n'imibarizwe yazo uko zari zimeze, zasaga n'ibara rya Tarushishi, kandi zose uko ari enye zarasaga uko zari zimeze n'imibarizwe yazo, byasaga nk'aho uruziga rumwe runyura mu rundi ruziga. Igiti kimwe rero kirihe? Reka dusome muri Bibiliya umurongo wa 19, reka turebe umurongo wa 19. Noneho haravuga ngo kandi ibizima iyo byagendaga, inziga nazo zagendaga iruhande rwabyo, kandi iyo ibizima byazamurwaga bikuwe ku isi, n'inziga zarazamurwaga. Erega rero umwuka w'ibizima wari mu ruziga. Iyi niyo shusho ya hafi nashoboraga kubona ku murongo w'ikintu gishobora kuba nk'iki. Kandi rero ibi bizima, ibi ni ibizima, kandi ku ruhande rwabyo ni nka Kristi cyangwa se wiyiryo isarabwayi rikwirakwijwe hose. Noneho tugiye gutekereza kuri ibi vuba aha. Ubwa mbere ni iyerekwa ry'ibiziga bine. Iyerekwa rero ry'ibiziga bine byari bifite ibimenyetso bikurikira. Icya mbere, buri kimwe mu bizima bine cyari gifite uruziga iruhande rwacyo. Ntabwo rero ifatanye nayo, ariko yari ifite uruziga iruhande rwayo. Izi muri Ezekiyeli igice cya mbere umurongo wa 15, ngo nuko nitegereje ibyo bizima, mbona uruziga rumwe ruri ku isi iruhande rw'ibyo bizima, kandi imbere yo mu maso habyo uko byari bine. Rero umwanya w'ibiziga bine byari ku isi ku ruhande rw'ibizima, kandi kimwe mu bintu ivanzeho nuko ibinyabuzima ibizima bine ibi ari biremwa bitangaje, n'abamarayika, ntabwo ari ukuri. Rero baratandukanye rwose n'abamarayika basanzwe tuzi, ariko ni ibiremwa byo mu ijuru byegeranye cyane, byegereye intebe y'Imana. Kandi rero niba dushaka gutondekanya mu gutanga ipeti kuri bo, ubwo uko bari hejuru cyane, kubera ko intebe y'Imana aho Imana yicaye n'isumba izindi, kandi ibi bizima bine bifite ikintu bitunganye nk'amasura atandukanye, inshingano zitandukanye zerekana iruhande n'umurimo wa Yesu Kristo, cyane cyane ku masura ane. Noneho ari byo twibuka ikimasa cya mbere cyangwa inka cyangwa inyana, ntabwo tugomba byanze bikunze kugenda mu rutonde. Hariho rero intare, kandi hariho kagoma, n'isura y'umuntu cyangwa mu maso y'umuntu, kandi twagereranyije ibyo na bine byerekana Yesu binyuze mu butumwa bwiza bune. Matayo ni ubutumwa buvuga kuri Yesu n'umwami umeze nk'intare. Mariko agereranya Yesu nk'igitabo, nk'igitambo cyangwa ikimasa, cyangwa inyana. Luka agereranya Yesu nk'umwana w'umuntu mu maso y'umuntu, naho Yohana ahagarariye Yesu mu buryo bw'umwuka.
ibizima bine rero byerekana bine byerekana umurimo wa Yesu, nanjye nabivugiye icyarimwe kuko Yesu ni intangarugero yacu, kuko dukeneye gukurikira inzira ya Yesu. Ibi rero byerekana ibyo dukeneye mube mu kwizera kwacu nk'uko tuba kuri iyi si, cyane cyane mu gihe twitegura kujya mu ijuru hafi y'intebe y'Imana. Rero turashobora gutekereza mu magambo abiri. Irya mbere, ibi ni ibishushanyo byerekana uko Yesu azahagararirwa. Simvuze ko ari Yesu, kuko Yesu ni Imana ku ntebe y'ubwami, ariko ibi byerekana ibintu bitandukanye bya Yesu, imirimo rero itandukanye, inshingano za Yesu. Kandi rero ibiziga, noneho reka dutekereze ku biziga, kuki ibizima bifite amababa byakenera ibiziga kandi bimeze nk'inyoni? Oya, inyoni ntizifite ibiziga cyangwa ahubwo indege. None izi nziga zo guhaguruka no kugwa, ntabwo ntekereza ko kubera ko ayo mababa agurukira hejuru no hasi. Dukeneye inzira yo guhaguruka kugira ngo ibi bizima bine bitekerezeho. Ni ryari ukeneye ibiziga cyangwa aho ukeneye ibiziga? Ubwoko nka Yesu, ikiremwa cyo mu ijuru ari Imana, ntakeneye umubiri w'umuntu, ntakeneye ibintu biri kuri iyi si. Ariko nubwo atabakeneye, yari afite cyangwa umubiri w'umuntu yaje kuri iyi si. Inziga rero zitwereka ko ari ngombwa kuba mu ijuru, kuba kuri iyi si. Ikiremwa rero cyo mu ijuru nticyakenera uruziga urwari rwo rwose, ariko iruhande rwabo. Buri wese rero, uruziga rw'isi rero bivuga kuri Yesu uri mu ijuru. Ninde Mana ufite intego? Inziga rero ntizifatanije n'ibizima bivuze umubiri wa Yesu. Ntabwo rero yari abikeneye ubwa mbere, kubera ko Imana ari umwuka mu ijuru. Ntabwo rero bifatanye, arashobora kuyitandukanya iruhande rwabo. Noneho nitureba icya kabiri, turasanga ari ingingo ya kabiri munsi y'umubare munini wa mbere. Noneho isura y'ibiziga bine yari bimeze nka barike. Muri Ezekiyeli igice cya mbere umurongo wa 16, inziga enye, inziga n'imibarizwe yazo nguko zari zimeze, zasaga n'ibara rya Tarushishi, kandi zose uko ari enye zarasaga. Uko zari zimeze n'imibarizwe yazo byasaga nk'aho uruziga rumwe runyura mu rundi ruziga. Noneho mu gice cya 10 umurongo wa 9, ngo maze ndebye mbona inziga enye ziri iruhande rw'abakerubi. Noneho ku ruziga rumwe ruri iruhande rw'umukerubi, urundi ruziga ruri iruhande rw'undi mukerubi, kandi izo nziga zasaga na Tarushishi. Tarushishi rero nayo igaragaza umurongo wa 4 w'igituza cy'umutambyi mukuru. Twize rero imyambaro y'umutambyi mukuru, kandi ku murongo wa 4 w'igituza cy'umutambyi mukuru tubona Tarushishi. Mu kuva rero igice cya 28 umurongo wa 20 ngo rwa 4 rube urwa yitwa Tarushishi na Shohamu na Yasipi akwikire mu izabu iyo iyakomeza. Rero Shohamu ifite ibara ry'umuhondo rya zahabu. Iyi ngiyi yarazwe nk'amabuye y'agaciro, abatsinze intambara, abatsinze batwaye hirya no hino muri ibi bizima bine gutsinda isi no kwagura ubwami bw'Imana. Yerekana rero intsinzi n'ibizima bine bizagira kuri iyi si. Gukora rero mu biziga bine byari nk'aho uruziga rumwe ruri muri murundi. Nubwoko rero buteye urujijo, hano hari uruziga ariko imbere bisa nk'aho hari urundi ruziga. Kugaragara rero kw'ibiziga hamwe no gukora kwabo byari bimeze nk'ibindi bikengerana, kandi bose uko ari bane bari bafite imiterere imwe, isura yabo n'imikorere yabo nk'uruziga rumwe ruri mu rundi.
rero mu gice cyacu mu murongo wa cumi ngo kandi uko zari zimeze uko ari enye zarasaga, bimeze nk'aho uruziga rumwe runyura mu rundi ruziga. Yakobo gatatu wa umurongo wa gatandatu ngo kandi koko ururimi ni umuriro, yemwe n'ububibungana n'isi. Ururimi rwashyizwe mu ngingo zacu ngo rwonone umubiri wose, rukongeza kamere yacu yose, narwo rukongezwa na Gehinomu. Amateka yacu rero mu buzima bwacu afatwa nk'uruziga ku rundi, nk'uko uruziga rw'inyuma rw'imodoka ruhindutse uruziga rw'inyuma rukurikira. Amateka y'umuntu rero ahinduka hamwe n'amateka yo gucungurwa. Nirihe tandukaniro? Nicyo gisubizo mu buzima bwacu mu gihe cyacu, ariko ikibiterana ubushake bw'Imana bwo gucungurwa. Noneho rero iyo turebye ibintu bibaho nka coronavirusi cyangwa covid 19, tugomba kureba cyangwa se kwibaza ku bushake bw'imbere, none tukavuga ati ni iki ubushake bwo gucungurwa bw'Imana butera ibyo bintu. Amateka y'umuntu rero ameze nk'uruziga rw'inyuma, kandi amateka yo gucungurwa kw'Imana ni nk'uruziga rw'imbere rutuma uruziga rw'inyuma rugenda. Noneho icya kane, ni igihe cyose bimukiye harimutse noneho badahindutse inziga zo zirahindukira, ariko guhindukira mu cyerekezo ni ukuvuga mu cyerekezo. Ni ukuvuga ngo rero nk'uko twari tumaze kubabwira iri somo ryo muri Yakobo igice cya gatatu umurongo wa gatandatu ku bijyaniranye n'ururimi, ukuntu ari akantu gatoya ariko nyine iyo utarwitayeho nta kantu gatoya ariko kangiza ibintu byinshi. Kandi noneho mubonye ko ijambo rya nyuma ruvuga ngo nubwo rwakongeza kamere yacu ariko narwo rukongezwa na Gehinomu. Ibi bintu rero tugomba kubitekerezaho kugira ngo tujye tumenya cyangwa se dushobore tugire uko turinda ururimi rwacu, bitewe n'uko tutarwitayeho cyangwa se tutarurinze wasanga twese dushiriye muri Gehinomu. Ariko byose ni ukubera Imana. Nk'uko rero Imana nayo aho ngaho iriyo ituma inziga zigenda neza. Ibi byose rero ni ukugira ngo tumenye, ni ukugira ngo twitwararike, kandi tugende tumenye duhuzahuza amateka yo gucungurwa ndetse n'iby'Imana idushakaho. Rero reka buri wese ashishikarire kumenya, kandi buri wese ashishikarire kugira icyo areba. Rero aka kantu ka kane kavuga ngo igihe cyose noneho rwimutse cyangwa se rurimo rugenda ruzenguruka hase ruhindura icyerekezo, inziga nazo zirahindukira. Ariko guhindukira ku cyerekezo ni ukuvuga mu cyerekezo nyine, nk'uko Ezekiyeli 1:17 avuze ngo iyo zagendaga zerekeye mu mpande enye, ntabwo zateshukaga inzira zigenda. Noneho abahamagawe bakohereza Yesu. Noneho rero tugiye kwinjira ku kindi gice. Ibingibi rero ni ibintu bisobanura ko Yesu ari we wagendaga abikora, ari we wagendaga abitunganya, kandi ni we tudateshuka mu nshingano ndetse twubaha n'intego, tutajya hirya tutajarajara ngo tugende hirya no hino uko twishakiye. Niyo mpamvu ibi bintu rwose tugomba kubyitaho, tukabyiga cyane byerekeranye n'izi nziga uko ari enye Ezekiyeli yeretswe. Nidukomeza
ku kintu cya kabiri turasanga ko abantu b'Imana ndetse no muri iki gihe abahanuzi intumwa abakozi b'Imana kandi mwese mwemera ko mwahamagariwe kandi mutumwe n'Imana noneho muribuka Yesu amaze kuzuka ati none nk'uko data rero yantumye nk'uko data yanyohereje ndagutumye noneho abahamagawe kandi bohejwe n'Imana bagomba guhita bumvira kandi bagakurikiza umugambi wateganijwe n'Imana batabanje guhinduka nta gutindiganya ndibajije nkwiye kugenda mu nzira cyangwa gutya. None wibuke muri Yosuwa igice cya mbere igihe umumarayika yazaga w'umugabo umugabo w'ingabo araza avugana na Yosuwa ati komeza ijambo ryanjye kandi ntukinyeganyeze ibumoso cyangwa iburyo. Noneho gukurikiza ijambo ryanjye no gukomeza amategeko yanjye nibwo uzabona intsinzi. Reka rero dusobanuke kandi tuzi neza icyerekezo Imana ishaka ko tunyuramo. Reka dusobanuke kandi dushishikanya ku ijambo ry'Imana ni cyiza kugira ngo tudatembera iburyo cyangwa ibumoso ahubwo tugakomeza inzira y'ijambo ry'Imana. Umubare munini wa kabiri noneho icya kabiri impande z'inziga. Ubwa mbere n'abari bari hejuru kandi biteye ubwoba. Ibi byerekana ko inziga z'inziga zari nini kandi ziteye ubwoba kubw'uko nk'igishusho ya mbere nini rwose kandi ufite ubwoba. Noneho ni nk'ibyo turebye ku murongo wa 18 avuga ngo amagurudumu yazo yageraga hejuru bigatera ubwoba kandi zose uko ari enye amagurudumu yazo yari yuzuweho n'amaso. Hano rero ijambo riteye ubwoba niyira mu Giheburayo ari byo bisobanura ubwoba cyangwa se iterabwoba cyangwa kubaha. Kandi rero ishusho itangaje y'iziga zari ziteye ubwoba ikomeye kandi iteye ubwoba kubaho kwa Yesu mu buzima bwacu. Ibi ngibi rero uku nguko byari bimeze byari biteye ubwoba kuko byari binini cyane kandi bikomeye cyane ku buryo nta kindi icyari cyo twatinya ikindi kintu giteye ubwoba. Noneho nzi kubaha ukurikije imigani kubaha rero bituruka ku gutinya Imana kweraho bituruka ku gutinya Uwiteka kandi ubwo bwoba buri kuri twe kuboneka kwa Yesu tuzaba kubitwa ubwoba rero no kubaha kuri byo tuzashobora gukora icyaha. Noneho rero reka nkubaze ni bangahe muri mwebwe bakoze icyaha uyu munsi murasindiriye nonaha mukora icyaha? Ni bangahe muri bo babeshye cyangwa ni bangahe muri mwebwe bakoze ikintu kidakwiye? Imana yari yari mu buzima bwawe muri kiriya gihe kandi Imana wari uzi ko Imana ihari muri kiriya gihe. Bose rero uko ari bane bari buzuye amaso hirya no hino. Umurongo wa 18 dusoma igice cya 10 umurongo wa 12 umubiri wabo wose n'imigongo yabo n'amaboko yabo n'amababa yabo n'inziga bari bafite uko ari bane byari bifite amaso impande zose. Urashobora rero kwiyumvisha birasa neza uribuka gutekereza umubiri wose wuzuye amaso mu byahishuwe igice cya 4:6. Nanone imbere y'iyo ntebe hariho igisa n'inyanja y'ibirahuri isa n'isarabwayi kandi hagati y'iyo ntebe no kuyizenguruka hari hari ibizima bine byuzuye amaso imbere n'inyuma. Nibwira ko nabivuze mbere nakubajije mbere hashize igihe kitari gito kugira ngo utibuka. Uramutse ufite irindi jisho rimwe wifuza irihe inyuma kugira ngo abantu batazavuga inyuma yawe? Uramutse ufite irindi jisho rimwe Imana iravuga iti ndaguha irindi jisho rimwe. Urashaka hese inyuma hano imbere mu matwi yawe? Ndabishaka hano
urabizi rero hano urashobora kubona ahantu hose, ariko tekereza ufite amaso ahantu hose uzashobora kubona neza gute. Tekereze urebe neza ahantu Imana ikubwiye iti ngiye kuguhereza irindi jisho, wahitamo kwirishyira inyuma se kugira ngo abantu bazajya baturuka inyuma bajye bavuga ibintu urimo kumva uri no kubareba mu matwi se, ubwo wajya wumva gute? Hitamo umuntu yakagombye kujya. Rero ni ukuvuga ngo watekereza ufite amaso ahantu hose uko byaba bimeze, uzi rero ko washobora kubona neza. Sinzi rwose ko washobora kubona neza. Muri Zaburiya 33 ku murongo waho wa 13 kugeza 15, Uwiteka areba mu ijuru arebera abana b'abantu bose ari mu buturo bwe, areba abari mu isi, niwe ubumba imitima yabo bose, kandi noneho akitegereza imirimo yabo yose. Ibiziga byari byuzuye amaso impande zose, bivuze ko Imana ibona kandi bigaragara ko igenga ibintu byose by'amateka. Uzi ijambo noneho gutanga biva kuri byitwa providence, iva kuri video, ikomoka mu Kilatini, ikomoka rero kandi mu bice bimwe biva mu Kigereki pro, ni imbere video, urabizi tuzi video, kubona mbere y'igihe. Kandi rero Yehova jile, Uwiteka atanga ibisobanuro, Yehova yile, Uwiteka kubanza kwitegura. Kandi rero Imana ibonye ntabwo ibona gusa ibihe by'ubu, ireba mbere, ireba inyuma, ibona imbere, ibona hanze, ibona mu by'umwuka. Kubona rero ni ukumenya Imana rero irabizi, iragira iti Uwiteka washakishije kandi uranzi. Muri Zaburi 139 umurongo wa mbere, Uwiteka warandondoye uramenya. Reka dusome n'umurongo wa 7, ndahungira he umwuka wawe, ndahungira he mu maso hawe, ahantu baguye bakora ibyaha mu mwijima. Icyakora umwijima n'umucyo bisa n'Imana, kwebwerera abantu iyo bwije ntidushobora kubona neza. Niyo mpamvu twibwira ko mu mwijima dushobora gucumura, biroroshye rero. Ariko ku Mana urashobora kubona mu mwijima cyangwa mu mucyo. Rero nanone Zaburi 139:12 haravuga ngo n'umwijima nawo ntugira icyo uguhisha, ahubwo ijoro riva nk'amanywa. Umwijima rero n'umucyo kuri wowe ni kimwe. Ngoma ya 2:16, kandi amaso y'Uwiteka ahuta kureba isi yose impande zose, kugira ngo yerekane ko ari umunyamaboko wo kurengera abafite imitima imutunganiye mu byo yakoze n'ibyo wabihayemo umupfu. Uhereye none uzajya ubona intambara. Amaso rero y'Uwiteka agenda azenguruka isi yose. Amaso y'Uwiteka ajyane nawe, nawe akubona imbere yawe, inyuma yawe, impande zose, kugira ngo agutegure. Arashobora kugutunga kandi azi ibyo uhura nabyo. Wizera ko tuza kuwa gatatu gusenga kugira ngo dusubize amasengesho yacu. Wizera ko Imana isanzwe izi, Imana yamaze kubona ejo hazaza hamwe. Rero ibyo ngibyo ndibihumuriza bihagije. Imana ireba ejo hazaza hanjye kandi adukunda. Ubu kandi ari hano hamwe natwe
hamwe nawo, birashoboka ko urimo uvuga ibyo bimuriki, ndashaka kubona ejo hazaza hanjye. Ntekereza ko ari byiza ko Imana ibone ejo hazaza hanjye kuruta uko mbona ejo hazaza, kubera ko Imana ishobora gutegura, gutanga ndetse no kumurira. Rero ingingo ya gatatu nyamukuru yerekeye ibiziga, kugenda kw'izi nziga. Inziga zagendaga n'ibizima igihe cyose zigenda. Noneho iyo utwaye cyangwa ugenda mu modoka, ukurikira ibiziga cyangwa ukora ibiziga bigukurikira mu gihe utwaye. Nibyo urimo kugenzura ibiziga, ariko ibiziga birahindukira hanyuma ukagenda. Nibwira ko rero ngiye kuba karemano cyane kubwiriza ku murongo, kuko waba uri hano cyangwa udahari nta gisubizo uko byagenda kose. Rero inziga zirakurikira. Hano rero ibiziga byagendaga uko ibizima byagiye. Ni ukuvuga ngo uko ibizima bigenda niko n'inziga zigenda. Urumva nyine ntabwo zagenda ngo ibizima bihagarare cyangwa ngo ibizima bihagarare mu nziga zigende, ahubwo kimwe uko kigenda niko n'ikindi nacyo kigenda. Kimwe iyo gihagurutse n'ikindi nacyo kirahaguruka. Ibyo bisobanura ngo uko inziga zagenda, uko ibizima byagendaga niko n'inziga nazo zagendaga. Rero inziga zo zikurikira ibizima, ntabwo ari uko ibizima bigenda ku ruziga. Ezekiyeli 1:19 ngo kandi ibizima iyo byagendaga, inziga nazo zaragendaga iruhande rwabyo. Kandi iyo ibizima byazamurwaga bikuwe ku isi, n'inziga zarazamurwaga. Izi nziga rero nubwo zifite umubiri ziri kuri iyi si, iyo ibizima bizamutse mu ijuru birakurikira. Ezekiyeli 1:21, iyo byagendaga nazo zaragendaga, byahagarara nazo zigahagarara. Kandi iyo byazamurwaga bikuwe mu isi, inziga nazo zazamurirwaga iruhande rwabyo, kuko umwuka w'ikizima cyose wari mu nziga. Wow, ese biragoye? Biragoye se? Reka tubyumve gusa, kandi reka twibwire ko ibiziga bimeze nk'umubiri w'umubiri. Yesu rero yari afite ibiziga umubiri, ariko umubiri w'umubiri ugomba gukurikiza umwuka. Umubiri rero ugomba kumvira umwuka. Umubiri rero ugomba kujya aho ibizima, umwuka nawo ugenda. Umubiri wa Yesu n'ingendo zose na buri mwanya mu buzima bwe byakurikije ijambo ry'Imana, kugira ngo bisohoze ijambo rivugwa n'Imana, kugira ngo dukurikire kandi dusohoze ubushake bw'Imana bwo mu ijuru. Rero turasenga mu isengesho ry'Uwiteka. Kuvuga iki? Ni gute ushobora gutangira isengesho ry'Uwiteka? Gutangira isengesho ni ukwibuka isengesho rimwe yigishije intumwa, rivuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bikorwe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Rero ibintu byo ku isi bigomba gukurikiza ubushake bw'ijuru, ibyo mu isi bigomba kuba nk'uko ibyo mu ijuru biri. Ariko reka twirebere ubwacu, ni iki gikurikira se? Imana igomba gukurikiza ukurikije ibyo ukeneye, nkurikije ibyo nkeneye, ntabwo ari byo. Nubwo tudashaka kwemera ukuri kandi ntitwabishaka, ntitwifuza rero, dushaka guhakana, ariko nta gashuro nyinshi ibyo dusaba Imana, ibyo ngibyo Imana iradukurikira. Tuvuga ko turi abakozi b'Imana, ariko tubwira Imana gukora ibintu byinshi. Mana umpe ibi, mpe ibyo, mfite inyota, ndashonje, nkeneye ibi, Mana ndabikeneye. Ese nta nubwo yahindutse? Ni iki se gikurikira? Birasa nk'isi ku isi nyine, dukurikiza ibiziga, ibyo ni ibisanzwe. Ariko hano ni ubundi buryo. Abisi rero
bakurikira ijuru. Umubiri ukeneye gukurikiza umwuka, ntabwo ukundi. Rero ntidukwiye gutwarwa cyangwa se gukurikirwa, gukururwa n'ibyifuzo bya kamere. Umwuka rero ugomba gukurikiza iyo, ni inzira itari yo. Ariko inshuro nyinshi twe abantu dukurikiza iyo nzira. Iyo gahunda rero ni uko nguko bigomba kumera. Icya kabiri rero, imbaraga zo gutwara zituruka ku mwuka. Nigeze kubivuga ibi igice cya nyuma cy'umurongo wa 21, kubera ko umwuka w'ikizima yari mu ruziga, hano umwuka w'ibizima ni Ruach, bivuga umwuka w'Imana. Rero ibizima ntabwo byagendeye ku mbaraga zabo, ahubwo byayobowe n'umwuka ubayobora. Kubw'ibyo abira abizera muri iki gihe bameze nk'inziga z'Imana, bagomba kugandukira ubuyobozi bw'umwuka w'Imana. Umwuka wera kandi nizera ko iki gihe ari cyo gihe cyo kwitoza ibi. Nubwo imibiri yacu idashobora kuba hano ahera, ese tuzibanda ku gusenga no kwibanda ku Mana, ibyo bizakurikira umubiri wacu. Reka nguhereze urugero. Ngerageza gusengera ku murongo. Wagerageje gusengera ku murongo, biroroshye cyangwa ntibyoroshye? Wagerageje gusengera mu cyumba cyawe, niki umubiri wawe uhagaze uzaba usanzwe utandukanye? Cyane cyane niba ufite uburiri ku ruhande rwa mudasobwa yawe, cyangwa se computer yawe ikaba iruhande, imashini yawe ikaba iri iruhande rw'uburiri bwawe, umunsi umwe uzisanga uryamye kujya mufungura ibyo kuri YouTube, ukareka pasiteri akavuga, kandi uzavuga. Rero igihe cyose ibitekerezo byanjye bizaba maso, igihe cyose umutima wanjye uzaba uhari, igihe cyose umwuka wanjye uzaba uhari, ndabizi kuko nabikoze, ndatoye nabikoze hamwe na pasiteri mukuru arimo kuvuga. Rero ndatuye ni ibiki dukurikiza? Ninde se ukurikira? Turimo kubwira umwuka wanjye gukurikira umubiri wanjye. Umubiri rero ukeneye kumvira umwuka. Uratekereza ko ufite imbaraga zihagije? Uratekereza kuri maso bihagije? Ni gute se ushobora kwemeza ko utazasinzira mu gihe uryamye, cyangwa se ukegamiye mu gihe se ukomeje gusinzira wicaye neza? Ni gute? Ntabwo nasaze, mfite impungenge gusa. Abagalatiya igice cya 5:18, ngo ariko niba muyoborwa n'umwuka ntimuba mugitwarwa n'amategeko. Ariko niba ukurikiza umubiri wawe ugengwa n'amategeko. Turangije kandi iri jambo ryo mu Bagalatiya ngo kandi rero ibiziga bitwigisha ko dufite umubiri, ariko ni ikihe cyerekezo imibiri yacu igomba kugenderamo? Cyerekezo aho umwuka atuyobora, ninde se ubanza? Umwuka w'Imana, ubushake bw'Imana nk'ubwa mbere. Nibyo bitera imbaraga, nibyo bigomba gushishikariza umubiri wanjye, ubuzima bwanjye guhitamo icyerekezo, umuvuduko aho njya. Kandi kubikora, niba tumeze nk'ikiziga, umwuka w'Imana aratuyobora, tugenda hamwe n'Imana. Niba dukomeje rero kuyikurikira, kandi iyo dushobora kumurikira no kugendana n'Imana kuri iyi si, mu gihe ubushake bw'Imana bushaka amaherezo kugira ngo tuzamuke, nubwo dufite ibiziga, dufite umubiri w'umubiri, Imana izaduterura, bizazamuka mu ijuru bihure na Yesu mu kirere. Kandi rero nubwo izi ari imvugo zigoye cyane, kandi igoye, reka twibuke hano ikintu kimwe tugomba kwibuka, ni isano iri hagati y'umwuka mu mubiri. Nk'uko rero
Abaromi igice cya munani kibitubwira, intumwa Pawulo abivuga, abakurikiza umwuka bazabaho, umwuka n'ubuzima, ariko abakurikira umubiri n'urupfu. Umubiri rero ni urupfu, kandi rero reka duhinduke abera b'Imana aho baba bahamagariwe n'Imana kandi boherejwe n'Imana muri iki gihe cya nyuma. Imana rero isohoza inshingano z'ibizima bine binyuze muri buri wese muri twe, nk'uko dukurikiza inzira ya Yesu, kuko ibyo byerekana ibyo Yesu yakoze kuri iyi si. Amen. Ibyo byose rero Yesu yakoze byose byerekana umurimo cyangwa se bidushushanyiriza nko kwizinziga. Reka dusenge. Data wa twese wo mu ijuru, turagushimiye cyane kuba waduhaye iki gihe cyo gutekereza ku nziga enye ziri kumwe n'ibizima bine byazo. Data turasenga ngo uzatwemerere natwe kuba hafi cyane ku ntebe y'Imana. Rero emera kandi twemerere Data natwe guhamagarwa no koherezwa nawe. Data rero turi mu bihe turimo kugeragezwa kwizera kwacu, turimo kugeragezwa muri iyi mvururu ndetse n'ibintu bibaho. Data twemerere gutekereza cyane ku ijambo ryawe, kandi dusenge rwose gushaka n'ubushake bwawe muri ibi bihe. Mudufashe kumva icyo tugomba gukora, aho tugomba kuba, n'uburyo tugomba gusenga, n'uburyo tugomba gusengamo. Data turasenga tubikuye ku mutima. Gucungurwa rero no kugarura gusenga, Data tugomba kwibaza, twibaze rwose, kandi turagusaba kutubabarira niba tutagusenga neza. Nyamuneka ntudukureho gusenga Data, nk'uko Dawidi yasenze, ntumukureho umwuka wawe. Data turashaka kugira ngo tugusabe ko utazadukuraho gusenga, ntudukureho mu itorero. Data twemerere vuba tugaruke mu gusengera hamwe. Data rero kurandura twiye birandureho, ntimukukureho virusi zose, kandi Data wongeye kugirira imbabazi abantu. Kandi rero dufashe ibi byose birangire mu izina rya Yesu. Rero tugusenga tubikuye ku mutima hamwe n'umwuka n'ukuri, kandi twemerere rwose rwose twige gukurikiza umwuka wera, umwuka wawe, aho gusaba umwuka gukurikiza ibyo dukeneye. Data turagushimiye cyane kubw'ubuntu bwawe. Twizere ko ufite amaso yawe kuri twe, amaso ashobora kubona imbere n'inyuma, kandi rero ashobora kubona ejo hazaza ndetse no mu bihe byashize. Ashobora kubona isi y'umwuka ndetse n'isi y'umubiri byimbitse imbere mu mitima yacu no mu bikorwa byacu. Natwe dufashe rero kutagira isoni imbere y'amaso yawe, kandi kimwe na Nowa udufashe rwose kubona ubutoni mu maso yawe. Natwe ndagushimiye cyane kubw'ubuntu bwanyu. Mwizera ko muzabana n'abanyamuryango bose b'itorero rya Siyoni, abantu bose bari hano. Data kandi turagusengera ngo mu bitabo mubitayeho, kandi nubwo tudashobora guhura ku mubiri nk'uko kenshi, udufashe kuba umwe mu mwuka hamwe mu ijambo, kandi udufashe guhuriza hamwe binyuze mu mwuka no mu masengesho, kandi udufashe kwibanda ku mwuka mu kugusengera. Urakoze cyane kubw'ubuntu bwawe. Turasinze twizeye ko byose ubizi. Amen.